nihangane kubera ko ngiye kujya mu kibanda, so I'm very emotional. Ariko icyo nashaka kuvuga, ikintu cyatumye mvuga ko it's big time ko dutangira kuvuga tugafata iya mbere tukavuga ibibazo duhura nabyo muri so. Mwiriwe neza, nizere ko mumeze neza aho muri hose, nanjye meze neza. Niba uri mushyashya rero nguhaye ikaze muryango mugari wa Love Sound Squad, wa muryango ruri on point. Njyewe nitwa Nikki. Uyu munsi rero ngo mwayabonye kuri title, tugiye kuganira kuri sujet navuga ko iri impere sensible cyangwa se sujet idakunzwe kuvugaho cyane, kandi ni ibintu dukunze kubona haba mu muryango nyarwanda cyangwa se no hanze y'igihugu. Ni sujet ikunze navuga ko abantu batarumva ko it's not okay to be taken advantage of, ariko it's okay to speak up, it's okay to go ahead and file a case against the horrible person. Donc ibyo rero nibyo tujya kuganiraho nk'abanyarwandakazi, cyane ko nitwe bigiraho ingaruka nini cyane. Ese ni iki twakora kugira ngo ibyo bintu by'amahohoterwa, haba se ihohoterwa rikorwa mu ngo, rimwe nakwita ko ari indengakamere rikorwa n'ababyeyi, aho umupapa wifatira umwana yibyare ku ngufu, umusaza afata mushiki we ku ngufu, umukozi afata umukozi we ku ngufu, cyangwa se n'abagore bafata abagabo ku ngufu, haba noneho na ya rape navuga ko ari abandi bantu utazi, umuntu utazi akaguhohotera akaba yagufata ku ngufu. Ibi rero nibyo tugiye kuganiraho. Tudatinze rero nagusaba ko wakora subscribe na karugumu twanditseho subscribe mu cyongereza cyangwa se subscribe mu gifaransa, ugakandaho ugare updated igihe cyose na uploadinze video nshyashya. Nanagusaba niba utamuhikana kuri social media abegabeg, go follow me on Instagram and Snapchat just to keep up with me. Tudatinze rero reka dutangire video. So guys, dutangira rero navuga nko magambo make. Rape navuga ko ni igikorwa cyose mpuzabitsina cyangwa se bishobora kuba ari mpuzabitsina direct cyangwa se kuba yagukoraho biri inapropriye, bya bindi ubona ko bijyana ku mibonano mpuzabitsina wowe utavuze yego cyangwa se mutigeze mubyemeranywaho. Hari ibintu abantu bitiranya, ugasanga umukobwa, hari imvugo dukunze kugira mu Kinyarwanda bavuga ngo kinyivireho kinyigireho. Iyo navuga ko ari nk'imvugo abantu bitiranya no kuvuga yego, kandi ni ikintu tugomba kureka. Niba umuntu utangiye kumukoraho akaba yakubwira ko na atigeze avuga yes ngo atungure ibe ijambo yego arivuge aritomora ivane mu kanwa, icyo gihe cyose umufashe ku ngufu wabyemera wabyanga. Donc sex rero ni ikintu cyakabaye gikorwa impande zombi zabyumvikanyeho, yaba umuhungu yaba umukobwa, buri wese ari aleze cyangwa se ari mu mwanya hamwe yumva ko it's the thing to do, mukabyemeranyaho. So impamvu ideyanjemo, ni ibintu byinshi muraba yahuye nabyo mu buzima, ukumva stories z'abantu bagiye batandukanye, yaba mu nshuti, yaba se hehe, umuntu wahuye n'ikibazo cy'ihohoterwa, ariko kubera ko avuga ati ese ninde uzanyumva, ese ninde uzabyemera, hari ibintu abantu bitiranya. Ugasanga umukobwa ngo kubera ko umukobwa yambaye mini ngo mini jupe ngo donc ngo niwe watumye mufata ku ngufu, bullshit like. Wowe uri igiki kivuga ko umwana atagomba kwambara umwenda ashaka, ko umuntu yambara kubera we n'ibyo akunda n'ibijyanye n'umubiri, ntabwo yambara ngo agushimishe cyangwa se ngo agupurovoke. Donc guys, ibintu rero ni ibintu muri sosiyete yacu tugomba kuvana, kumva ko nta excuse n'imwe umuntu w'igisimba uhotera undi afite kuvuga ngo hoya ngo yaje anyiryaho ngo yanyirebe ashaka akana ko mu jisho, yigeze akubwira ngo turyamane cyangwa se yigeza agukoraho sexuellement. Niyo kandi yakoraho sexuellement, nta nari mufite uburenganzira bwo kumwinjiramo atigeza kubwira yego. Igihe cyose uzabikora, igihe cyose uzafatirana umuntu wasinze aryamye ukamukoresha sex, icyo gihe uzabura umurepisi, icyo gihe nta n'umwanya ukwiye, nta n'imbabazi ukwiye, nta kintu kimwe ukwiye kwiyise gukura igikoko, ukwiye kujya mu kajya cyangwa na hese, niko n'ingagi zakwemera. Donc guys, ibyo rero ni ibintu tugomba gushyira mu mutwe wacu. Ikintu bita rape ni ikintu tubana nacyo cyane. Donc nyiri aho ngaho guys, iyi ni sije yangoye, ni ibintu nashatse kuvuga igihe kinini ariko mbura aho mbihera kubera ko excuse me guys,
Excuse me, reka mfate tisho. So guys, mwihanganire kubera ko ngiye kujya mu kibanda, so I'm very emotional. Ariko icyo nashaka kuvuga, ikintu cyatumye mvuga ko it's big time ko dutangira kuvuga tugafata iya mbere tukavuga ibibazo duhura na byo muri sosiyete, kubera ko sinzi abantu bankurikirana kuri Instagram bamaze igihe kinini bamushyira ku Instagram bigeze kubona interview na postinze y'umwana w'umukobwa w'imyaka 10. Papa we yamufataga ku ngufu hafi imyaka 3 amufata ku ngufu, kandi ari papa we wamwibyariye. Guys, ibaze niba ubu mwana ari umwana, let's say after Max yabashije kugeraho umwana wabashe nyina yabashije kuvuga ise bakamufunga, ibaze noneho abandi benshi bafite rya pfunwe ryo kuvuga, avuga ati se nimvuga ninde uri bunyumve, nimibwira mama nkamubwira ko umugabo cyangwa ko papa wajya afata ku ngufu nta mubyeyi wapfa kukumva, yenda bitewe nuko azi umugabo yababanye. Donc bisaba imbaraga zikomeye n'ubutwari bukomeye, ariko nanone it's the right thing to do. Like nutabivuga, kuko nahoze ndeba interview aho muri Philippines Philippines, si tu veux me Rwanda, muri Philippine, ukuntu abantu bafata ku ngufu abankire babo, aba grandpere babo, aba papa babo, kandi ni ibintu no hanze n'inaha mu Rwanda birahari. Donc iyo utavuze ugaceceka, let's say kwawe ngiye nk'imfura y'iwacu simvuge, avaho ugenda amaze gukura yaramaze kundangaza nyine atakingirira irari, yarangiza agafata murumuna wanjye, murumuna wanjye yakura agafata undi murumuna wanjye, ugasanga famiye y'abakobwa nk'abangaye bose barangiritse kubera umuntu umwe, kubera navuga nka rwa rwatsi rubi utabashije kurandura cyangwa se utagize imbaraga, kuko ntabwo ari ibintu byoroshye gufata iya mbere ukavuga, ariko nibwo butwari. Nicyo kintu nashishikariza umuntu uwo ari we wese waba uri kuviva ikintu nk'icyo, kuko iyo umuvuze bakamufunga ntabwo yongera kuba yagira undi muntu yangiriza ubuzima, kubera ko iriya ni ingeso, kandi murabizi ko bavuga ko ingeso ifagirayo apfuye. Donc ni ikintu udashobora kuvura, ni ikintu udashobora kuvuga ngo umuntu agusabye imbabazi ntazongera, niko bameze, ni uko kuko nyine bari igisimba muri we. Donc guys, abantu rero nashishikariza abantu bose feel free yo kuvuga, nyine ntabwo byoroshye kuvuga, hari igihe uvuga ukabakavuga ngo yego kandi agashinzi ngo abantu ari wamwishinjizeho. Ababyeyi, niba udashobora kumva umwana wawe wibyariye, umwana wawe agira kubisa, umwana wawe watwise amezi 9 ngo wumve ujya kumwira ukavuga ngo nagashinzi, n'ubundi kirwa kwishinza ku bahungu, nube wakumva ko yamuhohoteye kandi ubona ko ari umuntu mukuru umuruta, umurusha imbaraga, umurusha ubwenge n'ubugegera ku buryo ashobora kumutrikinga byoroshye. Donc nibaza wowe uri umubyeyi iki, uri umubyeyi gito, wa mubyeyi babwira yaranditse akavuga ngo mbese ngo rubanda bazabyumva bate, ngo rubanda guys. Guys, I'm back, munyihanganire rwose. Njyewe ihohoterwa iryo ari ryo ryose rirambabaza ku rwego, none ihohoterwa imbabaza ni rya rindi rikorerwa umuntu udafite imbaraga zo kwivugira cyangwa se zo kwirwanirira. Now guys, rero waba uri mukuru w'umuntu, waba uri mama we, yaba waba uri tante we, ni inshingano zacu kureberera abatoya bacu. Donc ababyeyi, uganiriza umwana wawe umubwira ati ikintu cyose kizaba uko cyaba ari kibi kingana gute, ntuzagira isoni zo cyangwa se ipfunwe ryo kurimbwira, uko ubimbwira umwana wawe umwereke ko wumva, umwana wawe kwisangeho, umwana wawe cyangwa se murumuna wawe yumve ko aramutse agirigize ikibazo ari we muntu wa mbere yakwikonfiyaho, cyangwa se ari we muntu yabwira ikibazo cye kandi ukamwumva ukamufasha no kugikemura. Donc guys, ngiyo navuga ko nta nubwo ari inshingano y'abagabo gusa, nako y'abagore gusa, n'inshingano y'abagabo. Niba ufite mushiki wawe ukunda, umwubaha, wifuza ko nta kintu kibi cyamubaho, mubere uwo nakwita nk'umuntu mubikira amabanga cyangwa se umunyamabanga we, akwisangeho, yumve ko ikintu cyose cyaba wamurwanirira, kuko nizo niyo nshingano y'umupapa
mu buzima bw'umwana we niyo nshingano ya musaza mu buzima bwa mushiki we dog kumva ko afite umuntu wamurwanirira haba ari kurwana by'amaboko habe no kurwana bya justice nitwe tugomba kuba kutuma baba comfortable ku buryo batubwira bya bibazo bigoye kuvuga cyangwa se bigoye ya gushyira hanze so tukiri kuri icyo rero ntabwo twakirengagiza ko hari n'abahungu bafatwa ku ngufu hari nka hari interview na maze ejo mperutse kureba ari nayo yatumye mvuga nti iki ni ikibazo dukwiye kongera tugashyira mu majwi tukavuga tukagikorera awareness bakamenya ko ari ikibazo kibaho abantu kandi bakamenya ko it's okay to speak up kubera ko iyo utavuze ukaheranwa n'agahinda nta nubwo ushobora gukira nta nubwo ushobora kubohoka kubera ko gufatwa ku ngufu ni igikomere umuntu abana nacyo mu buzima ugasanga umuntu afite imico runaka cyane nk'abana benshi batanga out nko kuba mu mbabare nkoreshe ijambo nyandagazi nko kuba indaya kubera ukuntu bafashwe mu miryango kubera ukuntu yahohotewe ukiri mutoya donc mentalement bigatriggering ikintu mu mutwe we akumva ko agahora yumva akeneye iyo sex donc guys, let's speak up. Iyo umaze kuvuga wa muntu wa wundi waguhohoteye ukabona justice akaba yafungwa agakatirwa akagira gute icyo gihe noneho kiba gisigaye wowe ni ukwibabara ukumva ko atari ikosa ryawe warangiza ugakora towards your healing hari abakansela babishinzwe hari abaterapete bashinzwe kuganiriza abantu nk'abo ngabo bagenda bagufasha gusubira mu buzima bwa buri munsi ariko icya mbere kizatuma kizaspeeding a process ya healing kizatuma ukira vuba ni ukuvuga ni speaking up noneho ugashaka justice wa muntu wagukoreye amarorerwa wa muntu wagukoreye amahano wa mugome ndengakamere agahanwa ibihano bimukwiye icyo ni cyo kintu cya mbere cyagufasha gusubira mu buzima busanzwe kandi bikageraho bigashira ukamera neza ukagira ubuzima ukazashaka umugabo ukabyara bitewe n'ibyo wahisemo gukora yes iki umutima wawe ukaruhuka kubera ko waciye muri etape zose zizatuma ukira byihuse so guys ibyo navugaga rero by'abana b'abahungu bafatwa ku ngufu mperutse gukora interview y'abana b'abahungu nka batatu guys ndaza kuyisacinga mbashyiriyeho link hasi cyangwa se mbaplayingira agace gatoya hano hejuru abana b'abahungu bafashwe ku ngufu bakiri batoya bafite nk'imyaka nk'icumi cumi n'ibiri cumi n'ingahe bato cyane pe noneho numvise ukuntu aba bana bafite imbaraga zo ibate intambwe ya mbere yo gukira ari uko kuvuga ndavuga nti burya ikibazo ntabwo kiri mu bakobwa gusa no mu bahungu barimo murabizi ko abage cyangwa se abagabo baryamana n'abo bahuje ibitsina ni ikintu iwacu navuga ko ari sakirirego noneho abo bantu bafite iyo tendance yo kuba ge usanga iryo rari ryabo akenshi barimarira mu bana batoya b'abahungu babyeyi barezi ikintu bita gusigasira ubuziranenge bw'abana banyu ni inshingano za buri muntu wese ufite uwo wareberera kuko uwo mwana nugenda ukigira igikoko handi umwana wawe adashobora no ku umwana wawe ashobora kumara nk'imyaka itanu afatwa ku ngufu n'umuntu utuye mu rugo ugaburira utuze umwana akagenda akangirika mu mubiri akangirika amatama mu bwonko umwana wawe bakaba bamutera sida bakaba yatwita ari mu rugo ngo ababyeyi bagiye gushaka amafaranga ngo ababyeyi mu rwanda ikiganiro ntabwo ari ikintu duha agaciro izaba ari ikosa ryawe nawe ikosa rya mbere ni ryo mfashe ku ngufu nk'ijana ku ijana noneho nka makumyabiri ku ijana nawe ni wowe icyo gikomere ntabwo uzagikira mu buzima bwawe guys rape guys ikindi rero navuga mbere yo kurangiza ni uko n'abantu umuntu uwo ari we wese wumva ufite iyo tendance yo kumva ko aba satisfaye sexuellement cyangwa se ahazwa sexuellement ari uko afashe umuntu ku ngufu atabimusabye cyangwa se atabishaka cyangwa se ukaba wumva tendance yawe ari ugukunda abana ukaba wabona akana gato ukumva ibitekerezo byo gukora imibonano mpuzabitsina bikuje mutwe please nk'uko nabivuze ni ingeso ariko ni indwara
n'abaganga burya umuganga n'umwavoka nibo bantu ba mbere kubera akazi bakora bategetswe kugira ibanga ry'akazi dawe jya ku kigo nderabuzima kikwegere cyangwa se nushaka kuva mu murenge ujye mu wundi cyangwa mu karere ujye mu kandi ariko wegere umuntu akuganirize wegere umuntu agufashe gu figuring out ikintu cy'intriginga cyangwa se ikintu kigutera kuba wagira ubushake nk'ubwo ngubwo kandi ni ibintu bivurwa bigakira bitewe na treatment runaka bagushyizeho so please niba ubifite nawe ndabizi si wowe yes dukundana aba rapist ni iki ariko nawe abarwaye n'indwara nk'uko umuntu habaho abamitomani bakunda kwiba n'abaki bose so please shaka umuntu ubishinzwe agufashe utarangiza umuntu uwo ari we wese nawe ngo yangirize ubuzima na reputation kubera ko nibaza ko nabo nuko babikora ariko bakabibona purinsipe ariko ah sinzi niba ariko bimeze ariko nibaza ko naho hari aho bagera bakicuza koko nibo bafite ubumuntu cyangwa se umutima nama so guys umuntu wese aho waba uri waba ukuze waba uri mutoya izo ni indwara psikolojike zivurwa kandi zigakira nakugira inama yo kwegera umuganga ubishinzwe mu mutwe akaba yagufasha kuko ukeneye ubuvuzi bitangira ufata umwana w'umuturanyi bikarangira wifatiye abana bawe w'ibyariye so ni wowe ugomba kureba icyo ugomba gukora guys rape rero ni ikintu kibi ni ikintu ntakwifuriza n'umwanzi wanjye kubera ko njyewe nishyira mu gaciro cyangwa se wowe nk'abantu bakuru ndetse abantu dukuze urabizi ko no gukora sex n'umuntu udafite feelings nk'igitsina gore urabizi ko ari ibintu bitabaho ni ibintu ubikora cyangwa se wabikora kubera ko ntandi mahitamo ufite ibaze noneho umuntu ugufata uri umwana cyangwa se niyo waba uri mukuru utabishaka gufata ku ngufu akakurwanya akaguca ibise bakagira gute paka akwinjiyemo ibaze umwana noneho utazi na sex icyo ari cyo barangiza bakamufata bakamwangiriza umubiri bakamushwanya kuriza bakamugira ubushwambara barangiza bakamutritinga nk'igisimba hamwe basigara bamuthreatening bamubwira ko naramuka abivuze bazamwica cyangwa se bakica ababyeyi be kubera ko kesi nyinshi nagiye numva naho avuga ati ntubibwira mama wawe nzamwica cyangwa se ntugira gutya na gutya nzakwica umwana bakamurekamo bwa bwoba yanavuga ati yanashyiraho noneho ko aramutse anabibwiye nyina atamwumva noneho yavuga ati aramutse anabimubwiye banamwica noneho bigatuma aceceka burundu akamuca akarumira umwana agakurana ibikomere ku mutwe kubera ko no ku mubiri kubera ko afite agahinda yaraheranywe n'agahinda kuko afite nk'ikintu ku mutima igisoro cy'umuvugo ku mutima batabashije kuvura ngo bacyomure cyumuke gikire so guys nibaza rero iyo umaze kwishyira mu mwanya uwo muntu nibwo wumva agaciro ka rape niyo mpamvu hari ikintu tugomba kuvuga sinzi icyo twakora just guys let me know in the comment section ni igiki twakora kugira ngo tushyire awareness mu bana batoya natwe ubwacu twumve ko it's okay to speak up runaka natakumva uzabwire runaka ntabwo wabwira abantu batatu bose ngo banangire umutima mama wawe siwe kamara ufite mukuru wawe bamubwira ufite umuturanyi wawe ubona wakwisanga aho yakumva wamubwira gusa icyo nshishikariza abantu bose don't just keep quiet kuko guceceka nta kimwe bikiza ahubwo byongera damages so guys hormone zimwe zirangira n'agahinda kari konyina kubera iki si ikintu ni ikintu numva umusatsi ukamva ku mutwe donc let's just be aware tumenye ko ni ikintu kibaho kandi n'umuntu wese naza gusanga kubwira icyo kibazo ntuzamuseke ngo umukwene cyangwa se umujajinge uzabanze wishyire mu mwanya wawe ndetse ari ngewe bankoreye ibi bintu umuntu abibwiye ikintu cyamufasha ni igiki yakora iki kugira ngo afashe none icyo ngicyo aba ari cyo uzakorera umuntu haba kubwira polisi hari nimero za polisi ushobora guhamagara ntuzishyire hano hasi hari abantu mu murenge hari mudugudu wabimubwira akabikemura mudugudu atabikemuye wabibwira sosiyale atabikemuye wajya yewe no ku karere cyangwa kuri polisi cyangwa ku murenge nibaza ko ntabwo wabibwira abantu barenze batanu utarabonamo gufasha kandi nta na kimwe wakoze kugira ngo umerete ibyo bintu nta mpamvu yo kwishyiraho ikosa ari abantu babana n'ibyo bikomere njye nama nagira umuntu uwo ari we wese ni ukureba umuntu ushinzwe ibintu by'ubuzima bwo mu mutwe akakuganiriza bafite tekinike na itapi bagucishamo bikagufasha guhilinga kandi
iyo umuntu akize ubuzima bwe burushaho koroha. So guys, nakoze cyane rero kubana nanjye video y'uyu munsi. Sinzi n'impamvu ndisize makeup kuko ninjyeho makeup nk'inshurijana. Ntabwo nzi ukuntu numva ngo ndibubivuge n'imbaraga nari mbere. Ntabwo mbizi, sinzi icyo simbizi kuko numvaga ko gisije irisensibile, ariko ntabwo numvaga ko biri bunyimpakitinge aka kake ni kwabwo. Uretse igihe nabivuze kuri Instagram, kuri Instagram n'ahandi, nigeze kubiganiraho na sister wanjye. Undi muntu twabiganiraho ninde? Ubona nijoro nabwiye sister wanjye mutoya, niwe wambwiye ati ni kuntu ukuri kw'Imana uzabivuge imikino abanyarwanda bagomba kumva kandi bakeneye umuntu ubumvisha ko it's okay to discuss things like this, to be normalizing. Nkuko tuvuga abastari ngo bashwanye bageze gute, n'izi navuga sujet zidufitiye akamaro zagira aho zidukura zikajyana zitujyana, nitwe tugomba gufata iya mbere tukazivuga. Guys, niba wumva ikintu cyose twakora kugira ngo iyi movement, kugira ngo ibi bintu bitubaho, tubigabanye byibura cyangwa se tunabirwanye burundu. Please let me know in the comment section. I'm open. Njyewe aho nzashobora nzahakora, kandi nawe nibaza ko ntabwo wakwitanga mu kintu nk'iki ngiki. So guys, nakoze cyane rero kubana nanjye. Niba kunze video, please ndabisukuteye umujinya kubera ukuntu nayikoze mvuga, ariko please sharing igere ku bantu benshi bashoboka, tube impinduka dushaka kubona mu gihugu cyacu. So guys, bye.